Pirafitke namusore ariya kurandi tange rekomeria pera shato kitaga chambere trevaria bashimiye akinye barora hagati ahita atanga akora apele nziza cyane pira aragaruka Isaiah mwapase Isaiah kanze pase ndayishimiye ahita acyaba vuba cyane turabyo joraba kitaga cyiza cyane Gabugira agiye kurunguruka asanga cyagezemo cyagezemo tayari ikipe ya polisi yashyizemo maso ati reka nsimbuka nanjye serebure akaba atsinze igitego cye cya gatanu uyu musore.